Aya basi bimeze bite? Yo, ni ku gasobanuye films.com. Njyewe wumva banyita Namba Ono n'Ikimomo. Dutangiriye mu 1976, itariki 26 z'ukwezi kwa 11, n'umwaka dutangiriye mu filime. है प्यार सिर्फ किस्मत वालों Bavuga ko abanyamahirwe aribo babona urukundo. लोग वो प्यार पाने Ariko hari n'abantu bahungira urukundo kure, cyangwa se bagahunga igeno ryabo ry'urukundo. Tangiriye mu nyanja, umuraba wari mwinshi. Hari umugabo rero mu nyanja, umuraba. एक जंग है Iyi ni intambara और किस्मत yabaye hagati y'urukundo ndetse n'igeno, cyangwa se bya bintu biba bigomba kubaho utahindura, utabona ni ukukwepa. Bimeze bite? Iyi niyo filime tugiye kureba. Nakubwiye ngo wabonye filime nyinshi, buri ujye witondera agahinde nafashemo. Reka bagusubize inyuma amezi make mbere y'uko uriya mugabo tumubona mu mazi, umuraba ugiye kumwica. Dutangiriye hakuno filime y'umwaka, gafilime k'ubwenge ku gasobanuye filime. Ntabwo nzongera kubabwira ngo mbazaniye filime nziza. Ibyo bintu maze imyaka mbivuga, mugasanga nibyo, mbivuga mugasanga nibyo. Ntabwo nzongera kubisubiramo. Nyo cyakora nzajya mbabwira nimero ahubwo mwakwishyuraho. Yo, tangira kuri bano baba bari gusingiza byaba imana byabo, bagira ibintu by'ibimana basenga. Mwibutsa kode wishyuraho ni 046536. Hano hari bya bintu bakora byo kureba mu kiganza cy'umuntu ukaba wamenya iby'ejo he hazaza. Twabyita nk'uburaguzi bw'inaha cyangwa se ubuhanuzi, ariko bano babita, ababikora babita ba palmist. Cyangwa se dutangiranye umugabo hano, cyangwa se bakabyita chiromancy. Umuntu akura mu kiganza. Ni abantu nyine bareba iby'ejo hazaza cyane cyane icyo gihe baraguza bakoresheje inyenyeri zo mu kirere. Wibuke n'abanyabwenge bavugwa muri Bibiliya bagiye kumenya Yesu ahantu ari, ngo bagiye bayobowe n'inyenyeri, bakagenda babwira ati: "Ni hano, ni gutya na gutya." Inyenyeri kuva kera, abize amateka barabizi ko arizo bakoreshaga baragura. Abiriya bintu mujya mubona ngo by'amahoroscope, ngo aba bavutse igihe iki n'iki, iyo bari kubikora buriya akenshi bifashisha ibintu byo mu kirere cyane, kandi ugasanga byenda guhura neza cyane. Nibo dutangiranye mu bantu. Filime yanditswe na Radha Krishna Kumar, aba ari nawe uyiyobora, byose arabikora. Dutangira yitwa Veda Patasara, ni mu Buhinde. Hari abicaye hano. Namaste, namaskar. वहाँ है sir. Paramusa ari hehe? Ari hakurya iriya. Hari umusaza baje kureba. गुरुजी, आपसे मिलने कुछ वैज्ञानिक आए हैं। Hano hari abanyesiyansi baje kukureba. Rebe, baricara abanyesiyansi, rebe. Government एक नए space research Guverinoma igiye kutwubakira ikigo kizakorerwamo ubushakashatsi. हम आपसे एक Turagira ngo tubwire amatariki iyo nzu tuzayitahira. Uyu yaje kuraguza. ग्रहों पे हम advance research कर Kuva nitwe ba mbere tugiye gukora ubushakashatsi bwerekeranye n'imibumbe yo mu kirere. ये None gute uza kubaza umuntu nk'uyu nguyu ngo ni umuraguzi? Mohan ji. Kuki umuntu nkawe wize siyansi uza kubaza umuntu nk'uyu? Ubajije ikibazo cyiza, ngwino hano. Wabonye ko abayobozi bajya kubaza: "Reka tiriya nyubako leta iri kubaka tuzayitaha ryari?" Bakaza kuraguza. Uyu yaramusuje, ni umunyesiyanse pinga bino bintu, uvuga ati: "Gute abanyesiyanse musigaye muza mu bintu nk'ibi by'abantu baragurisha, bagukora mu gikumwe bakamenya ibizakubaho n'ejo hawe hazaza n'ibiki byose?" Musaza upinga. उससे अधिक Ndabona ufite Kahe. gukekakeka kurusha ukuri kubaza. Sir. Ndi umunyesiyanse. का होगी तभी तो। Njye mvuga ukuri, cyangwa se nshaka ukuri ari uko nabanje kugira ibintu byo gukekakeka. शंका है। Ngufitiye ikibazo rero nshaka kukubaza, wa munyesiyanse we. Urebe, uyu ni umunyesiyanse upinga bano bantu baragura ariko bakukoze mu kiganza, mbega bifashisha ibyo mu kirere. पूछिए जी। Ugiye kumfasha. आपको अरुंधति और वशिष्ठ Inyenyeri bita Arundati na Vasishita waba uyizi? Alcor and Mizar. Alcor na Mizar. They are twin stars. Izo ni inyenyeri ebyiri mu kirere z'impanga. के scientist मित्र Siyanse, खूब का आविष्कार abanyesiyansi mwavumbuye telescope mu kinyejana cya 16. लेकिन विवाह के समय Ariko mu bukwe bw'Abahindu, Vashishtha तारे देख twebwe izo nyenyeri mwabonye mu kinyejana cya 16, सभ्यता twari tumaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi tuzereka abageni, tuzikoresha mu makwe. की सहायता Ese wambwira बता सकते हैं कैसे uburyo abakurambere bacu izo nyenyeri bazivumbuye kandi telescope itaraza? Telescope ni bya biboro bimeze nk'ibijomeri bireba mu kirere. ikareba inyenyeri no mu isanzure. Itegeko rya Kepler आपके rocket science में बहुत murikoresha nka siyansi. मानते ही होंगे। Itegeko rya Kepler nyine, bya biporo ngo umubumbe, buri mibumbe yo kwisi uburyo yikaraga, igendera mu kirere, izuba riraho. Byangora kubibasobanurira, mwebwe mwumva nabi. Niryo ari kumubwira ati niriya tegeko rya Kepler के आविष्कारक Johannes Kepler warivumbuye ने कहा है कि yari umunyesiyansi, niwe bibasobanurira ibyo byose. शुरुआत ज्योतिष विज्ञान Kandi ibyo byose yakoze byari bishingiye kuri siyansi, twe twari dusanzwe tubizi biriya byose. जो समझ Siyansi ni ukugerageza gusobanukirwa ibintu utari uzi neza. से झुटलाना Siyansi ntabwo ari uguhakana ibisanzwe biriho. Ni nko kubwira uyu musaza ati icyo utazi urabaza, ntabwo ukirwanya. Siyansi si uguhakana ibiriho ngo ushake ibimenyetso bibirwanya, ahubwo ni ugusobanukirwa ibyo utazi. Iyo niyo siyansi ya nyayo. Wiza hano uje kudupfobya, baza tugusobanurira. Umugabo aramubwira ati biriya bintu by'inyenyeri mwe muvumbuye ejo bundi, twebwe twabikoreshaga mu mako y'Abahindi imyaka ibihumbi n'ibihumbi ishize. Umusaza yaricaye ariga. से हर science की field में Ariko iteka hari umuntu uba uri umuhanga muri siyansi runaka. ज्योतिष विद्या की Ese hari inzobere ikurenze muri chiromancy? रुचि है। Yego, hari inzobere irenzeho. विश्व के सारे महान Buri muyobozi wo ku isi wese aba yifuza guhura n'uwo musore ngo amurahanurire. Great Vikramaditya Bamwita Vikram Aditya w'igitangaza, nicyo wamwigishije. Einstein of power. Ariko ngiye mwita Einstein of palmistry, cyangwa se mwita Einstein w'ibi bintu dukora byo kuragura turebye mu kiganza cy'umuntu. Mama we, ko hari undi musore we ngo ni umuhanga cyane mu byerekeranye na chiromancy, cyangwa se bino bintu bya palmistry, ngo nyine ababikora babita aba palmist. Ni umuhatari, dore ukuntu agenda arinzwe. We ngo abayobozi bose bo ku isi bajya kumubaza ati ese igihugu urabona kigana he? Ese imiyoborere yanjye izagenda neza? Abaraguzi n'abami ba kera, riga abayobozi n'abami ba kera bajyaga kuraguza. ठीक है ma'am. Arakwereka hano hari umuyobozi wahamagaye wa musore uragura. Ni umusore bari kutubwiraho, hari umuyobozi wigeze kumutumaho ukomeye w'umugore. Inde? Prabhas the Rebel. Prabhas namugaruye, mwibuke muri Salaar yagukiniye nyinshi, mwibuke muri Rebel yagukiniye, harya bazita ngo iki? Ni byinshi filime agira. Aza guhanurira umuyobozi we, ntabwo agukoraho, arabanza agafata hariya loupe, akareba neza, zoominga yitonze, akareba ino mirongo iba iri mu kiganza, niyo bareba ubundi baguhanurira. Arabanza areba uno muyobozi. Umuyobozi hano aba yaje kubaza ati ese iyi miyoborere yanjye, iriya manda buriya bazongera bantore? Biri kugenda byanga. Nuko nyine aba yaje kuraguza. Ni umukecuru, aramurebera, amurebera ibintu bibaho. Wenda abashaka gusobanukirwa ibi bintu muzambwire tubikore kuri YouTube channel ya Chorok Entertainment, dusobanukirwe buno buraguzi bwo mu kiganza n'ubundi buraguzi bwagiye bubaho ku isi. Ndabatamu mwe mukore subscribe kuri Rock Entertainment gusa. Yarebye uno muyobozi nafata igihugu agatorwa, intambara izaba mu gihugu, imyigaragambyo izaba mu gihugu, umuriro uzaka mu gihugu. Kandi umuyobozi aba yaje kubaza intsinzi. Umusore abonye ko uyu muyobozi azateza intambara mu gihugu. देश के इतिहास में एक नया पन्ना लिखने वाला Wa mugore, ugiye kwandika amateka atazibagirana muri iki gihugu cyacu. में emergency declare कर Ni wewe muntu uzatangaza ko igihugu gifite ibibazo bikomeye ku isi, ahandi igihugu kiba cyabaye ikibazo, ibintu byose bakabifunga bigahagarara, ubuzima bugahagarara. Ati muri gihe uzayobora iki gihugu cyacu cy'Ubuhinde, niwe uzatuma ubuzima buhagarara, ibintu byose bikanga. तभी आप Wagahungurize ibyo uri kuvuga. Mwita Vikramaditya, ibyo uri kuvuga urabizi? इस वक्त वो कहाँ है गुरु? None se uwo musore yagiye yahanuriye umuyobozi nabi. आपको पता भी है आप क्या Wa musore wa Ditya Vikram, ibyo uvuga urabizi? Ndabizi cyane. इस वक्त वो कहाँ? Uwo musore amaze guhanurira umuyobozi nabi se byamugendekeye bite? Twamenya ahantu ari? छोड़ के जा Icyo gihe yahise ahunga Ubuhinde. Urahanurira umuyobozi nabi, yahise ahunga Ubuhinde. गुरु जी। Kubera iki? तो सिर्फ वही जानता है। Yavuye mu Buhinde, niwe wenyine uzi impamvu yaba yaratumye ava mu Buhinde. Umusore yagiye he? Dore nguyu, akimara kuva mu Buhinde atangiye gucera urugendo, aragenda kuzengurukira isi. Uyu ni umusore ugukora mu kiganza cyangwa ukorera mu kiganza, akamenya iby'ejo hawe hazaza, iby'ahahise, akamenya ubuzima bwawe bwose n'igihe uzapfira, amatariki arayakubwira. Ari kumwe n'umukobwa bamaranye iminsi. What? Iki kundeba? I love you, Aditya. Ndagukunda, Ditya. Bamaze iminsi bari kumwe hanashya. Don't. Winkunda, winkunda. But I want to marry you. Njye ndashaka ko dukora maze n'ubukwe. Umusore ahita afata feri, ibintu by'ubukwe iyo bijemo afata feri. Hey! Uko? I'm not a relationship type. Njye ntago ndi umusore ujya mu bintu by'urukundo, ndi wa musore ujya mu bintu byo I don't have a love line. Yewe, nta murongo w'urukundo ngira mu kiganza cyanjye. Ntabwo njya mu bintu by'imibano ngo dukundane tuzabane. Ah ah, bacaka umukobwa turyoshya, duteretana, dusohoke, hashye, birangire. Ibyo bintu by'amakwe. Yeah. Tuvuye kuri uriya musore, barakwereka hano hari abari Hano harakonje muri gari ya moshi. Abasore bageze hano babona umukobwa uri kureba hanze. Yeah! Babonye umukobwa hano bikangamo. Kose mana. Yeah. Ibisore birarangaza. None se mwanshobora? Mva umukobwa mwambasha, niryo jambo yabajije. Yije akuraho agatambaro, bano bikangamo. Umukobwa bamwita Puja, Puja Heje. Abajugunyira agatambaro, babazaga nimba bamubasha kumukurura nyine ntagwe hasi. Bano barakuriye koko, rebe nimba bamubasha atabajabuka akagwa hasi. Barakurura, atangiye kumunanirwa, arakurura biranga. Bano baza kumufasha. Uyu mukobwa mwibuke mu gahinda bita Maharishi, yaragakinnye mukobwa. Yeah. Abasore bagize ubwo mukobwa ameze nk'umusazi. Mahenjo Daru ari kumwe na Hirotike Roshani, yaragakinnye, barikanze. Coffee? Tujye gusangira agakawa kuko uri umusazi, ntabwo twe tujya tuvugana n'abasazi. Barikanze. Umukobwa umeze nk'umusazi witendeka kuri gari ya moshi. Fine. How Meze mute? Meze neza. Mwe mumeze mute? Muganga Prerana, turagukeneye muri general ward. Exhale, inhale, exhale, inhale. Hakuno no haho Sir, सांस लीजिए। ni kwa muganga. Inhale, exhale. Hano hari ikigali kubwira humeka neza, humeka usohora, humeka. ना इनको breathing problem नहीं है और हमने oxygen देने से मना किया। Uyu mugabo nta kibazo cyo guhumeka afite, sir, ahubwo yafunze umwuka. Connected fast. जल्दी लो, जल्दी लो, fast. So hold on. Ni umugabo uri hano ngo wafunze umwuka, udashaka guhumeka. Bari kumwita captain, arahumeka. So Rebe. Fine. Ameze neza. Oxygen क्यों चाहिए? Kuki uri gusaba oxygen kandi umeze neza? Ni ikibazo cye. मुझे यहाँ पे आके Maze iminsi 4 muri ibi bitaro byanyu. आप लोगों ने सारे test Muhora mukora uduteste tw'amafuti twanyu. कोई treatment नहीं की। Kuki mutaratangira kumvura? Problem नहीं है तो treat क्या? Ntabwo tukuvura kuko uri muzima, ntabwo urwaye, ni umugingo utarwaye. मतलब कोई problem नहीं। Uravuga iki ngo ntabwo urwaye? Umve. Heart beat X Umutima wanjye uri gutera cyane fast है। nka gari ya moshi iri kwiruka. इतना gas है। Inda yanjye yatumbye, irimo gaze. Atom bomb पर। Kanya kari kose inda yanjye yaturika nka bombe. मेरी urine का colour क्या? Uzi nka ndi kunyara ukuntu zisa? Single. Zirasa umukara, umukara, umukara. Urgently मेरा operation करो। Nkeneye ko mumbaga mva ikigoryi nona. Called nosophobia. Urwaye nosophobia. Nosophobia मतलब आपको कोई disease Ni indwara isobanuye ko nta ndwara n'imwe urwaye, ariko uba wumva ushaka kurwara ibirwara byinshi. मेरा यकीन करो। Munyizere baganga, narwaye. बीमार हूँ। Njyewe ndarembye. पता चलेगा। Kandi vuba bidatinze mukomeze munsuzume indwara, muri buze kuyibona. Mva ikigoryi. Worry लेने sir, don't worry. Iryo jambo riri kutubwira ngo ntitugire ikibazo, nitwe ubundi twemerewe kurikoresha abaganga tubwira umurwayi. नहीं। Get the reports. Yerekana raporo hano. मैं आपके सारे test फिर से करवा रही हूँ। Ngiye kongera ngo nkusuzume bwa nyuma. इसमें कुछ नहीं मिला ना। Raporo nizigaragaza ko utarwaye, Jana. turakwirukana mu bitaro. Prerna. Prerena. Can I get any other flavour? Wama indi flavor ya oxygen iyi ko nayirambi ibaza ariko umuginga ngo oxygen igira indi flavor. Nitesha mutwe. Muri ibyo bitaro hari umuganga urimo w'umurakari ufite uburyo atambukamo. Yeah. Ngeze hano ni umuganga babona bakiruka. Yeah. कैसे sir? Idiot. Mwiriwe boss. Kigoryiwe. Prerna, see me in my office. Prerena, ngwino muri ofisi yanjye. चाचू। Onkere. मैंने तुमसे कहा था ना, कुछ दिनों के लिए। Nari nakubwiye ngo uba uvuye mu kazi, Meki. uba uruhutse igihe. Fever भी कम हो गया। Ntabwo ngifite umuriro, umeze neza, niyo mpamvu nagarutse mu kazi. Bwaramubwiye ngo abaruhutse, umukobwa abaretse akazi. ऐसे ही आएंगे, पहले आपके पास ही ले आऊंगी। Njye meze neza. Okay bye चाचू। Yo, ibyo birabaye. Aunty Tuvuye hano tugaragara anti. Practice शुरू कर दिया। Kuki ubyuka kuririmba kwera usakurisha imiziki? Aditya Aditya, क्या बुला के तेरे घर का वॉचमैन बना दिया और अब wansize mu rugo iwanyu umeze nk'umuzamu. We wagiye kunezerwa uzenguruka isi ahantu hose. Ni umugabo uri kwiramata avuga ati Aditya wansize hano umeze nk'umuzamu. Nakubwiye ngo uraza gusobanukirwa. Hano hari umugore ubyuka abyina. Biriya si ubukunguzi we. Yeah. Ewan. Aunty aunty दाल में धनिया कम है रसम थोड़ा Umva uburyo utekamo hari akandi kantu k'akarongo uba ukwiye gushyiramo, hari ukuntu uba utabinogeje neza. Ni umusore uri hano. समझे? और अगली बार मेरी cooking Ujya urya ibiryo natetse, apana kuza ugira utugambo urenzaho umbwira ibyo ntakoze neza. ऐसा नहीं है aunty. Ntabwo ari icyo navugaga, birahagije. दोस्त घर आया है जा। Uyu munsi mwene wanyu araza kugaruka. Aragaruka aho ni sawa. साल हो चुके हैं मुझे यहाँ आकर मैं यहाँ तेरा इंतजार करता रहा और फाइनली जब तू आया तो मुझे छोड़ के दुनिया घूमने चला गया। किस टाइप का बचपन का दोस्त है यार तू। Hano hari uyaje kubyutsa kumbe yahageze. Reba hano hari agatabo, yaza kureba mu gatabo. Skiing करनी थी done. Nashakaga kugendera ku rubura narabikoze, nashaka gutwara taxi narabikoze, nshaka kurara ku muhanda narabikoze. Kumbe uyu musore afite ukuntu agenda akazenguruka isi akora ibintu byose yifuzaga gukora, akaza akabyandika mu gatabo ibintu byose yakoze. Ati nagendeye hejuru y'urubura, nasimbutse mu ndege, nateze taxi voiture. Diary में वो सारी बातें लिखता है जो इसके साथ होने Uwo musore ubuzima bwe bwose anyuzemo bwandika muri agenda. इस बात से डरता है Aba afite ubwoba bw'uko कि अगर हम इसकी डायरी पढ़ी dushobora kuzasoma ibintu yandika muri agenda ye. सारे प्लान जान लेंगे। Niyo mpamvu rimwe na rimwe abyandika mu makode tukazabisoma yarabirangije. Aunty का नाम भी लिख। Anta ariko uzamushyire muri gahunda y'ubutaha. Une- Ibyo nibyo. Venture करा लिया। Uzamutware mujye gutembera. Mujye Umusore avuye kuzenguruka isi agarutse hano. साथ घर पर ही रहना हम्म? Oya, ikintu ngiye mbashaka ni uko utagenda tugumana. तुम्हारा ध्यान डांस प्रैक्टिस पर नहीं मुझ पे। Ugumye hano wajya undeba ukibagirwa gukora akazi ko gutoza abana. पूरी में तू पूरी दुनिया Noneho buri kumunga ngo ntoze abana. Sorry. नहीं तो क्या Bizi sawa. Dance festival में परफॉर्म करना इतनी छोटी बात नहीं है। पॉइंट है आंटी दुनिया के सबसे बड़े डांस फेस्टिवल में परफॉर्म करना कोई Ah, tugomba kwitoza ejo bundi ufite performance mu Bwongereza ukabyinira imbere y'abantu. बचेगी। माँ Ni हूँ akazi gakomeye. झूठ सच सब समझती हूँ। Umva ndi mama wawe nzi ikintu cya nyacyo n'ikitari icya nyacyo. पेट का बचपना तब खत्म होगा। Aditya Vikram ngo w'igitangaza ngo niko wita. No शादी। Ubwo uzakora ubukwe ryari? Ati nta bukwe nzakora. Ibintu by'ubukwe mubireke, niko umusore komeza avuga hano. Ibintu by'ubukwe ngo yarabyanze. Ari muri ya gahunda ngo ya nta gikwe. Si abantu ko bakomeje kwanga amakwe. Barakwereka umusore yaje hano muri gari ya moshi. Iyi gari ya moshi irimo wa mukobwa twabonye witwa Parerina. Umusore ageze hano, uyu musore ni umwese twamubonye. Niwe wivugira ngo nta bintu by'inkundo njyamo, nta n'igikwe, ngo aba yishakira umukobwa baba bari kumwe bareba ibyo ari byo. Ageze hano yabonye wa mukobwa, uyu mukobwa ni umuganga twamubonye. Kandi uyu mukobwa ni umusazi, ikindi nacyo twabonye. Umukobwa arebye abona ikigoryi cyarangaye. Umukobwa w'umusazi. Haraka. मुझे संभाल पाओगे? Wambasha. Ngwiki musore arumirwa. Mbabwira abantu ko bamuterura nyine bamukurura ku mugozi bakamushobora. Haraka uyu mukobwa ni akaninja ni agashinzi kandi ni umuganga. Ndebera abaganga dusigaranye. Amaninja yarinjiye aracengeragera no muri pediatiri no mu bigo ndera. Amunagira agatambaro umusore amukurure, umukobwa yitendeka ku gatambaro amurekuye gatoya, gari ya moshi ahita imuca hejuru, ukahita ureba ukuntu gari ya moshi ikora utuntu twayo. Umusore yarumiwe abonye umukobwa w'umusazi, abonye umukobwa umeze nk'umusazi we. Gusa uyu musore nawe arangije afata hano umugozi awuzirika ku giti ahita amuza imbere, bivuze ngo uyu musore we ni umusazi inshuro 1000 kurusha uyu mukobwa. Ni abasazi babiri barahuye. Umukobwa ni umusazi witendeka kuriya kuri gari ya moshi, noneho we ibaze kwitendeka ari nawe utendetse uwo mukobwa ari we umufashe. Uyu musore ikigaragara ni umusazi kurusha uyu mukobwa. Baribonaniye, barihuriye. Umusore akaba n'umuhehesi ruharwa. Icyo nacyo turakizi. Ororororororo, orororororo, umva ikigoryi ko kiri kuvuga. Njye nta mwanya nata ndi kureba umukobwa kuri bwuzi, naba ndi ibiki yewe? Aditya niko nitwa. Umukobwa yagize ubwoba, abonye ikigoryi kiri hano kimuri imbere, nawe yabonye umusazi umurenze, arebye inyuma abona ipoto. Tabara ikigoryi! Ipoto ryari ribatwaye bombi. Umukobwa yabonye umusazi umurenzeho. Abantu bajyaga bamubona bakabona ni umusazi, none ahuye n'umusazi uvuye Indera direct wari duwaye. Umukobwa yagize ubwoba, mbega ikigoryi cy'igisazi! Gari ya moshi barakwereka yaparitse hakuno ino. Yeah. Rebe musore. Angelo. Uriya mukobwa ni marayika we. Bahuriye muri gari ya moshi. Devo morire per incontrarti. Umukobwa arakomeza arigenza. Ikigoryi niyo magambo umukobwa yavuze. Kiriya ni ikigoryi, bakireke. Yeah. Bahuriye muri gari ya moshi, bombi ni abasazi. Bimeze bite? Please, can you go fast? Umva, ihute ihute! Uriya mukobwa yinjiye muri iriya bisi, mukurikire. Abonye umukobwa yasaze ari kumukurikira. Umusore ni umwehesi n'ubundi yabonye abakobwa biruka inyuma. Yeah. Arakurikira, abonye umukobwa yasaze, babyita ngo kubona ishitamba. Geze hano kigori, we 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 we, manuka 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 manuka! Cosa stai facendo? Barakwereka umukobwa ari muri bisi y'abahungu, yari mu y'abakobwa, ariko warasaze wagwana. Amwandikira, mbwira izina ryawe na mbwira izina ryawe. Ni umukobwa ariko ye. Umukobwa amwandikira hano: kubera iki nkubwira izina ryanjye? Umusore nawe ahuhaho. Ndashaka kurikoresha nandika indirimbo. Ngarashaka gukoresha izina ryawe yandika indirimbo. We urabizi. Mukobwa za hano yongera musubize, nuko bari gukominikana. Umusore buke nta rukundo agira, ni ubuhehesi buri kumukoresha gusa. Izina nzarikubwira ubutaha niduhura, niyo magambo umukobwa yamubwiye. Yamwiriye nabo iyo babona ko wabashegeye barirya. Rebe none se tuzahura ubutaha ryari? Nyine tuzahura ryari? Umukobwa bitekerezaho, umusore ngo ari gutereta nyine, buriya yataye n'urwo yari yambaye. Yandika ngo nimba muri abahura nyine muzahura, ubwo nimba mutari n'abahura ntimuzahura. Kamwiyemeyeho, kamwiyemeyeho shaho. किस्मत में मिलना नहीं था। Babiri batagombaga guhura uwo munsi barahuye. इस मुलाकात से Ese guhura kw'aba babiri bizahindura igeno ryande? Cyangwa se bano babiri bari bamaze guhura batari batazagombaga guhura, ngo guhura kwabo byagombaga kuzahindura ibizaba ku wundi gute? Ukuntu umuntu aba yifitiye ubuzima bwe bw'ibizamubaho, yahura n'umuntu ugasanga. Byagombaga kuzamuho birahindutse. Hari igihe uhura n'umuntu akaguhindura ubuzima bukaba bwiza, agakwicira ubuzima nyine ukabimenya. लिखा Yeah. Twereke umukobwa ari hano. को ही मिल Avuye kugura amafi. जितनी Yaje hano ashushanya agatwe k'umuntu. कर लो Aho ahagurutse wa musore nawe nizo karitsiye yari arimo. Yo baby, zo bimeze bite se? Ni fresh. Arebye hano abona hari umuntu ushushanyije agatwe, nawe afata ikara arangije धोखा चल ka gashushanya arakuzuza, कहाँ arimanukira. लबों पे नाम जो होगा उसे दिल ढूंढ ही लेगा। Ati amazina watuza akanwa kawe, शायद मौत umutima uzayashaka. खत्म होगा। Urugendo rw'ibizatubaho ruzarangira umuntu abonye urukundo. उसे दिल ढूंढ ही लेगा लकीरों का सफर शायद Umusore yageze hano बेखत्म हो। aba yisomera utuntu tw'udutabo gake gake. Mwe muri mu gusoma abakobwa n'amacupa murambabaza. Prerna ji. Madamu Prerna. ये fan mail नहीं है जो आप हर बॉक्स पे ऑटोग्राफ दिए जा रही हो। Kuki uri gusinya kuri ayo makarito kandi ataragiye ku bafana bawe? Nta bafana ugira. नहीं तो मेरा सारा क्रेडिट भगवान ले जाते हैं। अब medicine Urebe. Medicine है। थोड़ा सेल्फिश होना जरूरी है प्यारे मोहन। Ni gatonya buriya biba byiza gato kwikundamo. मेरा सारा क्रेडिट भगवान ले जाते हैं। Ntikunze. Medicine मैंने donate Imana yanyaka n'urukundo yakampaye. होना चाहिए ना। Abantu bagomba kumenya ko ari njye wasinye na hano. प्रेरणा कहे, thank you. धूप में छाँव में चलते हैं साथ। Ciye hano abona ka gashushanyo yigeze gusiga ashushanyije umutwe, hari uwaje arakuzuza. दोनों Uyu nawe arangije yandika ati ariko wowe waje ukanyuzuriza igishushanyo witwa nde? से बरसात में Umusore nawe araza ashushanya akandi kantu, साथ में aragahuzahuza neza hariya akagwaho, arigendera. Ian. Yeah. जो खुदा ने Uyu musore ngo yari umuhatari cyane, baba bari mu nzira ariko ntabwo bajya bapfa kubonana, जोर bakunze kuba bari mu gace kamwe. है कहाँ। Yeah. Bombi ni abasazi, nicyo twabashije kumenya. उसे दिल ढूंढ Yeah. लेगा लग Ati izina uvuga सफर ukarisakurisha umunwa, मोहब्बत बेखत्म muri uyu mutima ukunze kurishaka. नाम जो होगा Dore ngaba aho bicaye ढूंढ ही bateranye umugongo, हीरों का ariko ntabwo babizi. शायद मोहब्बत बेखत्म होगा। Hakuno hari aho barebera filime. Katurore bimeze bite? Ndashaka uzabereka filime kuriya mukazana modoka mugaparika nkabereka filime we tukareba agasobanuye. वो लिखा जिनके Aba ngaba bagomba kubona urukundo को ही मिल barugenewe n'ubundi nibo barubona aho baruhungira. खेल ये नसीबों का कारवां Katurore. का चल पड़ा तो रुकता Umukobwa arebye hano. Yeah. पे नाम जो होगा Katurore. दिल ढूंढ Barakwereka andi bajya baza bagashushanya uruko buri umwacu yaraza agashushanya ibintu byinshi, undi agashushanya. Byageze aho mwaramwandikira tariki ejo saa 6 tuzahurire hano. जो Ejo saa 6 tuzahurire. ढूंढ Umukobwa ageze hano asanga bari gusiba, bari gutera irangi rishya. सफर Hari kuba handitse ati ejo saa 6 tuzahurire hano. Pe- Umuntu duhora twuzuza ibishushanyo dushushanya shushanya. Yeah. Bombi ni abasazi, nta n'umwe uri sérieux muri bo. Ibyo byo twabibonye. Barakwereka hari indege yaje hano. Ni igihugu cy'i Burayi turimo, turi i Roma. Wa musaza twiboneye Aditya yaje kureba Aditya master, niwe wamwigishije. प्रणाम गुरुजी। Muri aho Guruji, bamwita Guru. बेटी तुम कैसी हो? Umeze ute? ठीक है। Twe tumeze neza. Asuye umusore i Roma. कर रहा था। Umwana wanjye yaragukumbuye. आपके लिए अदरक वाली चाय बनाती। Ba wicaye nkuzanira icyayi unywe. गुरुजी। Icyayi mu gihinde bacyita ngo cayi. मैं एयरपोर्ट से आपको लेने आ Kuki utari wambwiye kuri buze nari kuza ku kibuga cy'indege kugufata? फिर मुझसे बचने के लिए घर से ही लापता हो जाते हैं। Rebe yicaza hano. Master iyo yicaye, weho wicara ku butaka. Mujye mwubaha abantu bakuru. आज तुम्हारी माँ ने फिर से तुम्हारी शादी के बारे Mama wawe niyongera kubaza impamvu utarongora, कह दूंगा। nzamubwira ko ufite umukobwa wakunze muri iyi minsi. इतनी दूर ये कहने के लिए आए हो गुरु? Nibyo bikuzanye kumbwira koko, master? इतने सालों से यही पूछा करते थे ना? Umaze igihe umbaza ibintu, umaze imyaka myinshi nandika, sibyo? ये रहा मेरे 70 साल का Iki ni igitabo cy'imyaka 70 ya experience mfite, maze nkora bino bintu से bya palmistry. Science. Palmistry ni siyanse ivuga kuri 99%. Bano bantu mbega ubuhanuzi bwabo bahanuye bw'iyo bakurebye mu kiganza buhura na 99%. Umwana arikanga. ये क्या? Mwigisha, ibi ni ibiki? लोग ज्योतिष विद्या को अंधविश्वास माना करते थे। Abantu bajyaga bavuga ngo bino bintu dukora byo kuragurisha inyenyeri bya palmistry ngo ni ubupfumu nyine budafite aho bushingiye bw'amafuti. ने सिखाया कि ज्योतिष विद्या Niwe wambwiye ko ibi bintu ari siyanse nyayo. और अब आप अपने ही None kuki utavuga ko ari 100%? ये 100% Nawe ukiyandikira 99%. सही Urumva abantu ibintu byacu batazabisuzugura kuko bituzuye 100%? गलत होगा गुरु। Ibi ntabwo ari byo, wakavuze ko ari 100%. Science 100% सही नहीं हो सकता आदित्य। Biragoye ko ikintu cyaba 100%. कुछ पहले से ही Ese Imana niba yarahanuye ibizatuwe cyangwa yarabyanditse, शक्ति क्यों? kuki yaduhaye imbaraga zo gutekereza? हमें लगता है कि हम Ahubwo twe dutekereza ko tuba turi gutekereza imipangu mishya, हमारी सोच भी ariko iyo mipangu mishya twapanga n'ubundi ngo tuvuguruza iyo twari dusanganywe, n'ubundi nayo Imana iba yarayanditse. Twe tuba tuzi ko hari akantu dutekereje gashya, ariko n'ubundi niko biba bigomba kuzagenda. Imana yo yari ibizi, ntabwo ari ibintu bishya. के आगे अपना नाम नहीं ला Ntabwo izina ryanjye narihuza n'ibintu ntizera. Njye nizera ko ubuhanuzi bwanjye ari 100%. Ntabwo wambwira ko ari 99% ngo mbyemere. और अगली बार माँ ने शादी के बारे में पूछा, Mama wanjye niyongera kukubaza iby'impamvu ntarongora, जी मेरी किस्मत में uzamubwire ko ngewe mu igeno ryanjye Imana yangeneye hatarimo ubukwe, 100 kandi ibyo mbizi 100%. Ntabwo mbizi 99%, mbizi 100%. Ko umusore avuga ati ngewe na rimwe nta geno ryo kuzakora ubukwe birimo. Umusore nguyu. India's richest man से मिलने जा रहा है। Ugiye guhura n'umugabo wa mbere w'umukire mu Buhinde wigengeseri. Umusore ari i Roma, hari umukire wamutumye ngo amuragurire. Sir Vikramaditya आए। Vikram Aditya rero, ngo abayobozi, abakire bose baba bifuza guhura nawe ngo abahanurire. Abakire umva bashaka kumenya ati si imitungo yanjye ejo bimeze bite, wagwana. Njye ntabwo mba nshaka kumenya ibintu bizamba hejuru, reka reka. Abapasiteri duhura bagashaka umuntu, ndababwira ati mwe mubiretse nzihurira nabyo, nzi uburyo nzabimanaginga. Umukire bahuye hano, filime yitabye umukire. Umukire aje guhanuza, aje kubaza uno musore ati mpanurira sha, rebera mu gitabo ejo bimeze bite. Banyita nandi bye, banyita Vikramaditya. Icara, icara umusore, niko kazi akora, araza akakuragurira ukamuha amafaranga akacaho nawe ugacaho. Yicara, naje guhura n'umukire wa mbere mu Buhinde. मिलने आने के लिए Wakoze kwemera guhura nanjye. जी ने कहा इसलिए। Ndi hano kubera ko umwarimu wanjye yabinsabye, ntabwo ari uko ari we wabinsabye. Ibyo ba yashyize imbere ye, ibyo akoresha mu kazi. Ngo ari hano kuko umwarimu we yabimusabye. Areba mu kiganza cy'uyu mukire, murebe, rebe nimba uno mukire ariko ko hari utuntu mbona. Arabanza aramureba, arebe ejo he hazaza, arebe n'ahahise, amenye ni muntu ki, byose amuragurire. Unakureba mu kiganza akamenya wagwana. Yamurebye mu gitabo amubona akiri umwana, ubuzima bwe aragenda arabubona bwose, ubuzima bwawe bwose. Uno mugabo iyo umuhaye ikiganza, bano bita aba palmist, barakureba bakunyujijemo ijisho bamenya uri muntu ki. आपका सपना और आपका जज्बा आपके हाथों में दिखाई देता है। Indoto z'icyo wifuza kuba cyo nzibonye mu kiganza cyawe. Student politics में हिस्सा लेकर दो बार जीत गए हो आप। ये बात Wagiye wiyamamaza kenshi ngo ube umuyobozi w'ikigo wigagaho inshuro ebyiri kandi utsinda, घर में पसंद नहीं। Famille yawe bikayibabaza. Studies के लिए फौरन भेज दिया। Iwanyu bakohereje kwiga mu mahanga bagira ngo utazajya mu bintu bya politike, kuko babonaga wifuza kuba umuyobozi, ugira bagira ngo uve mu bintu bya politike. Politics Ariko na nyuma y'aho ugarukiye uvuye kwiga mu mahanga ukagaruka mu Buhinde, लिए political family की लड़की से शादी की। Wakomeje kujya mu bintu bya politike. Ni nayo mpamvu washyingiranywe n'umukobwa wo mu banyepolitike, kugira ngo bizakorohere kwinjira muri politike ube umuyobozi. Wa mungu urarenze. का interest जरूर है। Impamvu ushaka kujya muri politike ndayizi, ariko politike ntabwo ari ahazaza hawe. Ahazaza hawe hari muri bizinesi, ubucuruzi. को take over करोगे। Kampani y'umuryango wanyu, ya famille yanyu, ni weho uzayiyobora. Umusore niko yamubwiye ati: "Ndi kubibona ukunda kujya muri politike, wikwitwa umuyobozi." Atari kahazaza hawe ntabwo ari muri politike. Ati: "We ndi kukubona ahazaza hawe hari mu bucuruzi, niyo mpamvu bizinesi z'iwanyu z'ubucuruzi niwe ugiye kuzazegukana uzisi." Of November. Itariki 20 z'ukwezi kwa 11, bizinesi z'iwanyu z'ubucuruzi niwe uzazisigarana. ये मेरा future नहीं है। By'ahazaza hanjye ntabwo ari mu bucuruzi. फिर से पढ़ो मेरा। Ongera undebere neza mu kindi kiganza. दूसरी बार पढ़ने Ntabwo njya ndeba mu kiganza cy'umuntu inshuro ebyiri, ubwo mba namaze kukunyuzamo ijisho, si ngombwa ngo nkurebemo kabiri. He! Kirarasuzuguwe, njye ndeba rimwe. जब से आपने इंडिया में emergency predict की थी। Wahanuriye umuyobozi w'Ubuhinde ko Ubuhinde buzahura n'intambara muri manda ye nyine, agateza ibibazo kuri manda ye. तब से India छोड़ Kubera icyo gihe wahise uhunga Ubuhinde. अनजान देशों में रह रहे हो। Uri kuba mu bihugu bitakuzi, bitazi uriwe. सपना सच करने में मेरी Mfasha ngere ku nzozi zanjye, nzajye muri politike. और आपका भारत लौटने का सपना Nanjye nzagufasha सच कर wongere ugaruke mu Buhinde. Hano ari i Burayi, nyakubahwa papa warahamagaye. Ababyeyi b'uyu mugabo ntabwo bajya bemera ko ajya muri politike, bamubwira ati: "Ngwino muri bizinesi z'umuryango, papa." Vikramaditya आपसे Vikramaditya, wa muntu ureba ejo hazaza, ariko amugoye muvugana akubwire. Ikigabo kiramubwira ati: "Papa, mubwire ko ahazaza hanjye ari muri politike, areke kunjyana mu bintu by'ubucuruzi." Kirasha ni umukire uri kuguha telefone, umukire na telefone. आपके बेटे के politics में Umwana wawe nta hazaza afite muri politiki, nicyo nakubwira. Ahita akupa. He! शुरुआत से लेकर अंत तक क्या होगा Ibintu byose bizaba mba mbizi पढ़ लिया मैंने। guhera igihe navukiye kugeza igihe nzapfira. Rero nta mukire untera ubwoba. मुझे आपकी मदद की Nta bufasha bwawe na bumwe nkeneye. Muzehe yari ari kumubwira ngo nagufasha ukazagaruka mu Buhinde, yakabwira ati: "Nta bufasha bwawe nkeneye, kuko ubuzima bwanjye mba nimba hanurira abandi akareba ubuzima bwabo, nawe ubwe aba yarabubonye nyine, azi n'igihe azapfira n'igihe ibyo bintu byose aba abizi. Rero nta bufasha bw'umukire n'umwe akeneye." Umva, wabaye uretse kuko abakire rero umuhanurira ibintu bibi. Uyu wareba ahazaza akakubwira ibizaba, nta bushobozi afite bwo kukubwira ngo tuhahindure gutya na gutya, ngo tugere gutya. Oya, warakurebera akubwira ati: "Bizakubaho." Niba akigendera, umugabo ariruka, baramukurikira: "Garuka uhanurire boss ibintu bizima, garuka uhanurire boss ibintu bizima, garuka uhanurire boss ibintu bizima." Niyo mpamvu ngiye najya njya kureba bari abantu ngo bambwire ibintu bizambaho. Reka reka, ngiye duhurira muri duel, ku mugani wa cya kirara. Ii, ni muri duel. Njye n'ibizambaho duhurira muri ring, tugahanganira aho nyine. Ubwo nibwo tuba tugihura, hagashya hakagurumana, ubuzima bugahita bikomeza. Pana kuza kunkura umutima ngo ejo hazaza bizagenda uku, ejo hazaza uzabona ibifaranga, nkahita ntangira kwirara utwo nari mfite, nkaba ndatuhekenye, mvuga nti n'ubundi nzayabona. Ii. Ah, ugasanga urambwiye ati ukwezi gutaha urapfuye, ngatangira kubaho nihebye, ndetse nkazikubitanira n'urupfu tukahita tuhatwika do bikangamo. Ni umusore ufite utuntu akora ari hano do. Turiya tubariyeri wa hari ahantu badukorera habugenewe. Turiya tumariyeri ntabwo badukorera mu muhanda, umuhanda si umuharuro. Biriya bintu yari ari kugenda yikoresha akanda akana kariya nk'uri mu ndege. Barakwereka tuvera, tugaruke ku bitaro kwa muganga. Hari umuntu imodoka yagonze isi mwikaragira, imufungiraho amaferi. Wa musore yahise aza kwa muganga, ibigoryi byamwirukanganye, imodoka iramugonga, yahise aza kwa muganga. Ni umusore udapanika, ibizamubaho byose aba abizi ngo kugeza igihe azapfira. Imodoka iramugonga, ntahamagara ambulance, akaza yigendera gake gake, akaza kwa muganga avirirana ibiraso. N'ubundi aba abizi ibizamubaho, ntaho yabihungira. Ii, niyo mpamvu ubona yitwara nk'umusazi we. Emergency. Muri iri janse ni hehe? Hakurya n'abaganga barumiwe, kumbe bitarajemo n'ibyo wa mukobwa akoramo. Wa mukobwa wanze kumubwira izina barahuye. Aditya. Aditya arebye hano. Prerna niko witwa burya? Byagenze biti? Byagombaga kuzaba njye nawe tugahura. Yuzuye amaraso, ahita agwa kawo, amaraso yasigaye ku gikuta cyo kwa muganga. Reba filime. Aditya कहाँ है? Aditya ari he? उसका phone तक नहीं आया। Amaze iminsi 2 atampamagara. बताता, मुझे क्या बताएगा? Nawe ntakubwira aho yagiye uri mama we. Yahambwira ati Good morning sir. dore kwa muganga. Uyu ni oncle w'umukobwa ya jano, ni umuganga abantu bose batinya. Uyu mugabo ngo ni palmist, ba bantu basoma nyine abantu mu kiganza bakamenya ejo hazaza ko bujuje ku ifishi. Yabaye iki? Case है sir. Yakoze impanuka. इतने छोटे से accident के लिए इतने सारे test? Ko mwamupimye cyane ibizamini byinshi kandi yakomeretse akantu gato? Prerna. Prerina! Umusore kangutse uhamagara Prerina, oncle we arikanga. चोट बहुत छोटी है लेकिन Oya, yari yakomeretse akantu gato ariko yabuze amaraso menshi. Doctor प्रेरणा है sir. Prerina niwe wari uri kumuvura. ये accident हुआ कैसे? Impanuka yabaye gute? प्रेरणा की वजह से Iyi mpanuka yambayeho ni ukubera Prerina. के सामने कूद कर Nashatse kwiyahura nsimbuka imbere ya ambulance irangonga kubera Prerina yari yanyimye urukundo. Umva kubishya, oncle w'umukobwa yarababaye. Kikurikiye umuteje nyerezi. ये sir. Umva, mubwire Prerina ko nabaho ntamufite, ndabinginze. Wibuke ntabwo gikunda Prerina. मुझसे आके मिले। Mubwire Prerina ahita nsanga muri office. Ibigoryi asigaye adutiza, wa kigoryi umuteje we captain. तुम सच में प्रेरणा के लिए Koko wasimbutse imbere ya ambulance irakugonga kubera Prerina cyane? True sir. Arabeshya. प्रेरणा से कहना चाहिए था। None se nimba ukunda Prerina, Kyuka. si wari kubibwira Prerina aho kubibwira oncle we? चाचू। Oncle we. Iyi uriya mugabo bibwiye ni oncle we. Ye, uyu we yarazi ko ari umuganga usanzwe bakorana. Yavayo ye. उसके बारे में क्या सोच रहे हो? Urakeka Prerina azagukunda? इतने लोगों ने propose किया पता Gusa abantu bamaze guporopoza Prerina ngo babane nawe abangira. यार शादी। Uriya mukobwa ntabwo akunda ibintu by'inkundo n'ubukwe. Yewe, niwe wanjye, uwo niwe mukobwa nari ntegereje dutekereza kimwe, udashaka ibintu by'amakwe n'urukundo. तुम्हारा head scan. Urabizi dukwiye kugusikana mu mutwe, menya uri n'umusazi. Nanjye mwansiganinze si kiba gishaka ko bakivura kandi ari kizima. Uyu musore arishimye, yumvishe ko Prerina nawe adakunda ibintu by'amakwe. Prerina yaragarutse, bamuteje. तुम्हारा Ufite ikihe kibazo? मेरे लिए जान दोगे? Ngo urashaka kumfira? मरने का बहुत शौक। Sawa, pfa, ipfa, ipfa. मर के दिखाओ। Ipfa nkurebe uri gupfa. मैं तुम्हें चाहता हूँ, मरने जितना नहीं ना। Ndagukunda ariko ntabwo ngukunda bihagije ku buryo nakwiyica cyangwa nagupfira. Byari blague, ibintu byo kuvuga ngo nagupfira, blague. मरना तुम्हें joke लगता Urupfu uba wumva ari blague, ari imikino? है? तुम्हें मौत का मतलब भी Ese ubundi uzi igisobanuro cy'urupfu? Umukobwa aramuhindukana. पता है? यहाँ पे कितने लोग जी Uzi abantu muri ibi bitaro baba bari kurwana n'urupfu ngo barebe ko babaho, urazana urupfu nk'imikino kwa muganga? Babaze. समझ में आएगा मौत का मतलब क्या है। Bano barwayi barembye nibo bakubwira ubusobanuro bw'urupfu. Border. Oya, nanjye ntinya urupfu, nanjye ndarutinya. वजह से Buri munsi Meru. mfata iminota 2 ya buri munsi yo kwitoza urupfu, ukuntu nzapfa. Ngo iki? What? Yeah. Wait, wait. Umva, reka mbikwereke. Buri munsi nitoza iminota 2 ukuntu nzapfa kubera ko nanjye ntinya urupfu. Umusore araryama hano, ngiye gupfa urebe. Ngo buri munsi afata iminota 2 yo kwitoza ukuntu azapfa kugira ngo abe abyimenyereza nyine. Atangira gukina ibintu by'imikino mu barwayi barembye. Yana, ndi kwitoza gupfa, ndi kwitoza gupfa. Ni ikigoryi, ari mu mikino kwa muganga mu bantu barembye bifuza kuba bimereye neza. Barumiye, kiriya kigoryi uriya ntarwaye mu mutwe. Uzi ko apfuye? Aragagaye, aragagaye. Aditya! Hey! We! Aditya! Aditya aragagaye. उठो आदित्य। Aditya, urapfuye. Aditya! Aditya! You are my enemy. Uri umwanzi wanjye, urabe. Captain. Fata icupa, kapiteni. खुशी से मरा था। Nari ndi kwipfira mu mahoro, none urankanguye, ungaruye ubuzima. Ongera unyice, ongera unyice, ni wowe ungaruye ubuzima. Wari iki se? Cyangwa mwese mbice? Abarwayi barumirwa. I love death. Njye nkunda gupfa. Shoot him! Murasa! Aramurasiye ahita apfa. Umusaza uriya nu bazanye imikino, umwuka urahera, umwuka uramuherana. Bari gukinira mu barwayi, wabona ari ibintu bya pressure bizamutse. Turashize, kora hano. Umusaza arapfuye, umusaza arapfuye. Sir. Nyakubahwa, nyakubahwa, muzehe, muzehe araseka. I am practicing. Nanjye nari ndi kwitoza gupfa. Umukobwa yarababaye. Ewa, iki kigo gitangiye kurarura abarwayi mu bitaro, kibigize blague. Hey, hari igihe umuntu agusanga mu kazi kawe akabigira imikino. Of the Romeo and Juliet play. Tugiye kumva umukino wa Romeo na Juliet kuri radiyo, uko umwe yaje gupfira undi. Ni umukobwa araza arabizimya ngo yanga urukundo. Death practice करने वाला। Ikigoryi kiza kwa muganga ngo kiri kwitoza gupfa, urupfu kikarugira imikino. Umukobwa ari kwisokoza, wa mukobwa Prerina, ariko ufite. Satani igisokozo nanjye, ariko wakwitoza gupfa nkibaga. Buriya naje gusanga nta muntu n'umwe ku isi uri sérieux. Abantu bose iyo biherereye ntabwo baba bari sérieux. Happy dagger Cyuma is our sheath. Ugomba kunyica. My love. And let me die. Urukundo rwanjye rurangiriye, hareka mpfe. Aba ariyishe ngo arapfuye. Arapfuye, ariyishe. Prerna? Prerina, ababyeyi bavayo. Prerina, eh? ये क्या हो रहा? Urakora ibiki? Death practice, Nona. Ndi kwitoza gupfa, nyogoko. Umva ikigoryi, kwitoza gupfa. इसे ये बेकार की बात की। Wanzerereze, nongera kuzana ubugoryi hano nzagukubita. Byuka. Umukobwa nawe bamugize umuntu utari sérieux. सच में मैं मजाक कर रही थी। Mama, nari ndi mu mikino, nari mu mikino. Urupfu ni imikino. Mbabarire nyogoko, mbabarire. Uyu musore bahuye yatangiye kubashyiramo ibintu by'amafuti by'ubugoryi, bari kwitoza gupfa. Katurori, bimeze bite? Yeah. Katurori. Umukobwa arebye abona umusore ni ibogari, afite ukuntu asa nka Rocky mukunda, ariko ngiye mba mbarenzeho bariya. Umukobwa yatangiye kuroba. Yeah. Rebe, umukobwa yizira hano ni mu bitaro, akubitana n'umusore. क्या मुझे ढूंढ रही हो? Wari uri kunshaka mu mbebe? पागल मत बनो, बहुत patient. Rekera ubugoryi hano hantu, ntabwo ubona ko hari abarwayi benshi? Do. Yeah. Bano bareba. अब कोई नहीं है, बोलो। Ubu noneho nta muntu uri kutureba. Bimeze bite mu bebe? Ukeka kuri Romeo? Oya. सिर्फ प्यार के लिए जा Romeo yapfuye kubera urukundo. उस type का। Njye ntabwo meze nka kiriya kigoryi gipfa kubera urukundo. मैं Juliet हूँ। Njye rero meze nka Juliet. प्यार करोगे तो जरूर मरोगे। Nuramuka unkunze bizarangira upfuye, niko umukobwa yamubwiye. मेरे हाथों में love lines ही नहीं है। Njyewe nta mirongo y'urukundo ngira mu kiganza cyanjye. Want. Njyewe icyo mba nkeneye ku mukobwa ni uko du Flirtation. Duhehetanaho. वो सब करते हैं जो प्यार Mbega iyo umukobwa, ikintu njye mba mushakaho, bashaka ko mba ndi kumwe n'umukobwa ariko tukajya dukorana nk'iby'abakundana bya nyabyo bakora. प्यार के अलावा। Icyo twirinda ni ugukundana bya nyabyo gusa, tukajya nyine dukora ibindi byose by'abakundana. कुछ दिन रहने वाला हूँ। Njyewe urabona nsigaje iminsi mike inaha. बताना चाहता हूँ। Igihe gito nsigaje ndashaka kukimarana nawe, ariko nimba utabishaka कभी नहीं दिखाऊंगा। ntabwo nzongera guhura nawe. अगर हाँ है Ariko unyemereye iminsi mike nsigaje inaha 10 twayimarana. Ejo saa 4 uzambwire duhure. बार इंतजार। Ejo saa 4 nzaba ngutegereje. मैं नहीं आई तो तुम मुझसे कभी नहीं मिलोगे। Bivuze ngo nintaza ntabwo uzongera kuza kundeba. और अगर मैं आ गई तो क्या करूँ? None se ejo ninza kukureba uzankoresha iki? Azashya. किस करूंगा। Nuza kundeba nzagusoma. Umukobwa arumirwa. Ye! Yarumiwe umusore aramubwira ati ngewe nta bintu by'inkundo njya njyamo, abarwayi ab'imitima bahise bapfa. Ejo saa 4 nzaza kukureba. Ati ngewe mba nkeneye umukobwa tuba turi kumwe tugakora nk'iby'abakundana bakora ariko tudakundana. Mwicare mwige kandi mujye mukuramo amasomo mazima. Maze Hospital में हमारे uriya musore yatinyutse arakubwira ngo azagusoma Kiss मांगने की। Imbere y'abarwayi wirirwa uvura, ni agasuzuguro. Ariko uriya musore ni bogari, nta nubwo ari umuntu mubi. Dirty fellow. Araciriritse, akeka ko ari igiki ku buryo yambwira ngo azansoma? Ikigoryi cy'insoma. Relationship करेगा। Garashanga uko duteretana ariko bidafite icyerekezo nyine, byo guhehetana nyine, byo guteshanya igihe. भर तक उसका चेहरा। Njyewe uriya musore ntabwo nzongera guhura nawe muri ubu buzima. Niko ubwo umukobwa yarahiye, umukobwa niko yarahiye. Kwereka hakuno hari gari ya moshi, hari umukobwa yavuye muri gari ya moshi, yari yateze gari ya moshi. Hari imiti bagenda batanga hirya no hino, bagenda batanga imiti, yeah. Arebye hakurya abona umusore ari kuri moto. Arebye umusore abona umusore yicaye kuri moto mu mvura. Abandi baforomokazi bahageze babona umusore yicaye. बारिश में 300 kilometre. Uriya musore yagenze ibirometero 300 mu mvura. Yesu Kirisitu we, aje kukureba. Umukobwa yahise yumva agiye mu rukundo. क्या कर Kurere nawe urakora ibiki? Please मत जाओ Prem. Wijya kureba iriya nzererezi y'umuhungu yavuze ngo izagusoma. Nujya kumureba azagusoma. Haraka Puja. तक लेकर आई हो तो। No, good night. Siko ushaka kunjyana iwanyu se? Ya, ijoro ryiza. Saravaye non bébé. कितने kisses हुए? Uyu munsi twasomanye inshuro zingahe? 97. 100 मेरा lucky number है। 100 ni umubare w'amahirwe. के लिए तैयार है? घर में मैं अच्छी बच्ची। Mu rugo mba ndi umwana mwiza witonda, baranzi. मैंने हमें किसी किसी Papa na mama badufashe dusomana, तो मुझे घर से बाहर निकाल देंगे। Bahita banyirukana mu rugo. इससे पहले कि मैं तुम्हारी बातों में आ जाऊं, जहाँ। Va hano ugende, utugambo twawe tutaza kundarura. Kumva ibyo bari kuvuga, bari mu nzu bari kubumva. ए प्रेरणा। Prerna. Kiss करो, क्रिकेट खेलो, जो करना हो कर। Ntabwo biturane, mushaka gukomeza gusomana, mureke gukomeza gufata kuri mikoro, amajwi yanyu ari kugera mu nzu. Umukobwa amajwi mu rugo bamwumvaga ari kuvuga ngo ngiye mu rugo mba nigize akana keza, ngo hanze byarangiza nkatwika. Kumva amajwi yose mu rugo babumvaga. बेहोश हो रहे। Abantu hano baraza kugwa igihumure nibakomeza kumva ibigambo byayo. खेल रहे थे, 97 में ही आउट हो गए। मामा। कौन? Ati bari abana ntarebe nimba basomanye inshuro 97, ubwo yari inshuro ya 97 basohokanye. Ubwo buri munsi bagiye basomana rimwe, kumbe basomanye inshuro 97 umunsi umwe. Umukobwa yarumiye iwabo, bumvisha ibye, bumvisha ibye. Murumuna wavuye kumurya akara. Iraga. We. लड़का से। Uwo musore ni bogari, sumva nyirakuru. Mwana mujye mureka asomane. Umva ba nyirakuru nabo bashyigikira amafuti. Ni bogari, ni bogari. Dore mama na papa barenda kwica umuntu hano, ibiryo ntabwo biri kumanuka. Uzi kwibyarira umwana abaginga ngo bakaza basomasoma. बताओ। Bo gasoma impyisi. Oya, ari hano uyu musore yateje umukobwa iwabo. Iwabo umukobwa bamenye ko uyu musore, umusore nawe ari iwabo hano ari kurya, mama ari kubatekera. Teka neza rwose, ndacyari kurya, we bitwara telefone. Hello. Alo. ये विक्रमादित्य का घर है? Aha ni kwa ba Vikramaditya. Umukobwa nawe yaravuze ati umusore yarayanteje mu rugo avuga ngo twasomanye, nawe ahita ahamagara iwabo w'umusore. Hano ni iwabo wa Ditya. Amabizu menshi, amabizu menshi. उसे कहो सेंचुरी मुबारक हो। Umubwire ngo bizi 100 ziruzuye, muhaye izindi. का फोन था। Wa mukobwa arongera ahamagaye. उसने तीन किसेस देखकर ये Ampaye utubizu dutatu. Century complete. Arambwira ngo bizi 100 murazujuje musomana, weho nawe. कोई wrong number. Oya, ni umuntu wibeshye nimero wose, ndamuzi, ndamuzi. Agakoba karara agasozi, umukobwa yagateje nabo kari kwihorera bati nanjye mama wamenye ko ujya usomana, ujya usomana. Kandi buriya bari abana tuba dufite mu rugo bano turi kurebana ino filime nk'ababyeyi. पहले हमें लौट Buriya nubwo tuba twabihoreye, bazi ko tutazi ibintu birirwa bakora. कौन है ये wrong number? Babyeyi, muhindukire murebe utwo tuninja tubari iruhande twirirwa dusomana imihanda tubwiyama ntibwumve. लड़की को 15 दिन से मिल रहा है। Umaze iminsi 15 uhura n'umukobwa umwe. इसमें some love story. Uzi ko utangiye kujya mu bintu by'inkuru z'urukundo se? Tuvuye hakurya iriya twigarukira kuri no kwereka rigare moshi iri hano. Umusore avayo muri gari ya moshi. Hano hari umusaza wamwitegereje. Surprise कैसे लगा? Surprise nohereje iwanyu wayikunze? Kuki ukomeza kunsebya mu rugo? Wese ntiwansebeje mu rugo ngo twarasomanye, nanjye nagombaga kwishyura. Ni abasazi. So tell me, what did your mom say? Wa musaza yahise aza hano n'akana k'agakobwa bari kumwe kwica uruhande rw'uyu musore, yakomeje kumwitegereza. Excuse me, sir. Babarira gato, nyakubahwa. Vikramaditya हो Niho bita Vikram Aditya ari kumwe n'umukobwa. Oya, ntabwo ari njye. Ko yihakana izina ryawe? Uyu mugabo se umurimo ideni kuri kwihakana izina ryawe? Zibaceceka. ये वो विक्रमादित्य नहीं है जो Ndakeka uyu ntabwo ari Vikram Aditya ukeka. Famous palmist Vikram. Uyu turi kumwe ngo ajya abeshya abantu, ngo asoma mu biganza, ngo akamenya ejo hazaza, niko ajya abeshya. Nari mbizi, uyu nta muntu utamuzi. इन्हें समय Uyu mugabo ngo areba ejo hazaza, akamenya ibyawe. Nostradamus. Uyu ni Nostradamus wo mu Buhindi, Nostradamus w'Ubuhindi. Sir, आपके बारे में बहुत Nakumvisheho ibigwi byinshi, wa musore we. लेकिन कभी सोचा नहीं था कि आप Ariko ntabwo nari nzi ko tuzahura. Umukobwa arumva ajya mva n'umusore abeshya ngo areba mu biganza by'abantu akamenya ejo hazaza. एक छोटी सी Hari akantu gato nshaka kugusaba, wa mugabo. बेटी तारा Uyu ni umukobwa wanjye Tara. उसका बहुत शौक Akunda siporo. Archer बनना चाहती है। Arashaka kuzaba ba bantu barashisha imyambi nyine. Hari abantu baba barasa imyambi bakazabijya bakaba ba mbere ku isi, bakajya barya amafaranga menshi, bajya muri izo siporo. आपको क्या लगता Ndebera mu kiganza cy'uyu mwana wanjye, umbwire ejo hazaza he. सच बोलने से surprise miss हो जाएगा, बुरा कहूंगा तो Ninkubwira ibyo ushaka kumva we nka papa biri bukunezeze, nimvuga ibyo umwana adashaka kumva bihabanye n'indoto ze zo kuta wenda ashaka kutazaba icyo yifuza kuba cyo, biraza kumubabaza. Kuki ushaka kumenya ibintu utahindura, muze? Kumenya ejo hazaza hawe n'ubundi ntabwo wabihindura. आपने मेरे दोस्त की जिंदगी बदल दी। Wahinduye ubuzima bw'inshuti yanjye. वाला था। Inshuti yanjye yari igiye kwiyahura. उसका future bright. Urangije urebye mu kiganza cy'umubwira ukuntu afite ejo hazaza heza, ubuzima bwe buzaba bwiza. Take today. Icyo gihe, uwo munsi, Bi आपने कहा। kwiyahura yarabiretse. Uyu munsi ni ba bandi bashushanya na umwari architect wambaye cyane. Nama. Ibintu byose wamubwiye byabaye ukuri, papa. चांद पे पहुंच चुकी। Abantu batangiye kugera ku kwezi. मेरा future मेरी Ese bino bintu bya palmistry urabyizera koko, byo gusoma mu kiganza, papa? Ntabwo aribyo, ni ibikabyo. Chupra. Umukobwa araseka, aribyo. Mu ikiganza uriya ni icyamamara, kurebere, murebere, murebere. Umusore ava hano are mu kiganza cy'umukobwa, arebe ejo hazaza h'umukobwa hameze hate. Umukobwa arareba, uyu musore untereta si umwesikoro, si babasikama. Umusore we ngo areba ahazaza, we ngo areba ejo hazaza akamenya wagwana. Bose bavayo ngo arebe ejo hazaza. Umusore yarebye mu kiganza cy'umukobwa yikangamo. Nta mu kiganza cy'umukobwa n'abazungu barareba. Niba abantu bahanurisha ikiganza babaho. Sports पे नहीं है। Uyu mwana siporo ntabwo iri mu bintu bizamugirira akamaro. Success मिलेगी। Nakomeze yige amashuri, niyo azamugirira akamaro akamukiza. Nta mahirwe afite muri siporo. Umukobwa yarababaye. मैंने लिखा ही नहीं उसे आप। Nanjye sindahitamo icyo nzakora ejo hazaza, rero ntacyo bimbwiye. Sir, I am very sorry. Mbabarire. बच्ची है वो। Aracyari umwana, niyo mpamvu baba bapingapinga batazi kumenya. Umva, natwe duhanurire, ese ejo hazaza nzagafata? None se banke kindi bubi ari amafaranga yayo nzayishyura? None se ko mbona amaze gusaza nzicwa n'iki nibyarubaga impande? Yarebye mu biganza by'abantu bose bari hano, ntabwo byose wahita ubirebera kimwe, ni benshi, urabizi. Ndaviramo hano, nzabahanurira ubutaha niduhura. Fata umukobwa bacaho. Yeah. मुझे नहीं पता था कि दुनिया में Ntabwo njye nari nzi ko abantu ari abasazi we. Uzi ko gutuburira abantu byoroshye? Buriya nanjye ngiye nkavuga ngo nsoma mu kiganza cy'abantu ngo ndebe ejo hazaza, babyemera. Uzi ko batetse imitwe bakemera we? Uzi ko abantu ari injiji we? Umusore yageze hano atangira gutekereza, rebe. Umusore yageze hano atangira gutekereza, rebe filime, rebe. Atangira gukurura neza, aramedita, areba abantu bose yarebeye mu kiganza, abantu bose yarebeye mu kiganza bucaca mu gace bose, yongera kubakurura neza. Reba ino gari ya moshani igiye, arareba, reba filime. क्या हुआ? Bigenze biti? Aditya. Aditya. उन सबकी life लेना अधूरी। Bari abantu bose narebaga mu biganza byabo nkabona bituzuye, kandi bose bari bari kumwe, bari ahantu hamwe, none train का accident. Bisobanuye ko iriya gari ya moshi igiye gukora impanuka. Niyo magambo yavuze, ahita yirukanka na gari ya moshi ngo ino gari ya moshi igiye gukora impanuka. Bimeze biti? Hey! Arabibona gari ya moshi ari kugana. Bariya bantu ngo yabarebaga mu biganza imirongo yabo kugira ngo asome ejo hazaza habo, akabona ntabwo biri kuzura neza, ngo abone ejo hazaza habo neza, agira ngo ni uko bari mu kavuyo. None arabikuruye neza ngo bariya abantu bose bagiye gukora impanuka. Katururi. Yaje yirukanka arebe ko yatabara. Katururi ari mu mashyamba hamwe ba Dumba bari gukata ibiti. Ngeze hano, Dumba akata igiti, musore ca munsi y'igiti. Katururi shaka gutabara bano bantu bari muri gari ya moshi, arabibonye ko bashobora kuba. Umusore yaraje hano akurura umugozi, gari ya moshi iri mu nzira. Arangije agufatira ingiga y'igiti ba Dumba bari bamaze gukata kizompara, agwisha igiti mu muhanda. Byibura biratuma gari ya moshi ihagarara, irahagarara idakoze impanuka. Gari ya moshi yatangiye kugabanya umuvuduko. Kumbe gari ya moshi yayifatiye indi nzira, ntabwo ari hano yagombaga guca. Gari ya moshi wayirukankana gute none ukayifata? Bisobanuye ko nimba ibyo uno musore yerekwa kuko ari byo, ino gari ya moshi igiye gukora impanuka. Ibyo byarabaye, bwarije buracya. Gari ya moshi yagurutse i Roma uyu munsi saa 4 z'amanywa, yahuye n'impanuka. Yari itwaye abantu benshi, abagera mu 100 bapfuye, abakomeretse ni benshi. Na n'uyu munsi mukobwa yarabibonye arikanga. Hey! Mukobwa yarabibonye arikanga. Abagera kuri 20 nibo bamaze kurokoka muri kano kanya, abarenga 100 bapfuye. Arebye muri gari ya moshi abona harimo wa musaza ejo bari kumwe, arumirwa. We should have more news about this. Andi makuru turaza kubamenyesha. Abona na ka kana k'agakobwa kari muri gari ya moshi bahanuriye ko karokotse. Mukobwa yarikanze, amenye ko wa musore uri kumutereta yibutse amubwira ngo uyu musore azi kureba ejo hazaza, akamenya ikizaba. Uyu ni Nostradamus w'Ubuhinde. Umukobwa yahise amenya ko wa musore w'ikigoryi bateretana w'umusazi burya afite impano yo kumenya iby'ejo hazaza. ये लो। Akira, akira. Aditi yameze ate? Aditi yameze ate? उसके बारे में क्यों पूछ रहे हो चाचू? Kuki uri kumbaza ibye? जो कुछ भी कहता हूँ तुम्हारी भलाई के लिए कहता Urabizi wa mukobwa yenda kuzirikana ku mutima. हूँ। अगर ये मानती हो तो आदित्य से दूर रहो। Nimba wizera ibyawe, अच्छा। uriya musore mugume kure kubw'ineza yawe. समझी नहीं चाचू। Icyo uvuga ntabwo nyumva, uncle. You are in love, Prerna. Biri kugaragara ko uriya musore uri kumukunda, Prerna. Icyayi kiranamutwika, aba ari kwitekerereza umusore ngo biragaragara ko uriya musore uri kumukunda. कुछ समझ नहीं पा रही हो। Impamvu utari kubyumva, सोचना मुश्किल हो गया है तुम्हारी। ni uko utari gushyira mu gaciro, kuko uri mu rukundo. Iyo abantu ngo bari mu rukundo ntabwo bashyira mu gaciro, niyo mpamvu ngwirinda. क्या उसे तुम्हारे बारे में पता है? Ese uriya musore azi condition urimo? Wumve. किसी के नजदीक होकर भी हमेशा Condition urimo दूर ही रहोगी, प्रेरणा। ntabwo ikwemerera kugira umuntu n'umwe mukundana. Ni condition igusaba kuzahora kure y'abantu bagukunda. Weho nta rukundo uzigera ubona, icyo uzabona ni uburibwe gusa. Uriya musore rero wikwirirwa ushaka kujya nawe mu bintu by'inkundo, kuko ntabwo bizashoboka. किनारे से Prerna, twageze kure y'inkombe. नहीं, जल्दी बताओ। Ngaho mbwira icyo washaka kumbwira umusore. किस्मत को हम बदल Ese birashoboka ko umuntu yahindura igeno rye cyangwa ibizamubaho? बदल सकते। Ntabwo bishoboka, Prerna, ntabwo bishoboka. उस दिन इमोशनल होकर ट्रेन के पीछे दौड़ा। Wa munsi nagize amarangamutima menshi, nshaka guhagarika iriya gari ya moshi biranga. Nanjye ndebera. मैं क्या है? Ese njyewe ejo hazaza hanjye hameze hate? जो नहीं लिखा है। Nkurebere chérie, nshobora kubona n'ibyo utashaka kumenya. मैं भी वही चाहती। Njyewe nibyo nshaka, ndebera ejo hazaza hanjye hameze hate. Uyu mukobwa we bamubwiye ngo wa mukobwa we, weho ubuzima bwawe na condition urimo ntabwo bikwemerera kugira umuntu n'umwe mukundana, ngo icyo uzabona ni uburibwe gusa. Kubera iki babimubwiye? Uyu musore arangije arabwira ati: "Wa mukobwa we, kuma ikiganza cyawe ngo nkurebere ejo hazaza hawe, bishobora gutuma mbona n'ibindi utashaka ko mbona." Kuko umusore nk'uyu nguyu kumuha ikiganza cyawe ashobora guhita areba abahungu mwaryamanye, abo ujya ubeshya urukundo, ibintu byose ababibona hibi, akamenya uwo uri we. Umusore aza mu kiganza cy'umukobwa, amenya uyu mukobwa ejo hazaza he hameze hati. Amaraso agwa mu kiganza. Hey! Umusore akimubwira ngo niwuzuza imyaka 74 uzahabwa igikombe kigaragaza ko wabaye umuganga mwiza w'ibihe byose, umukobwa yahise ava amaraso mu mazuru, yikubita hasi. Prerna, umusore se amuzana kwa muganga igitaraganya muri rya vuriro umukobwa akoramo. Prerna, turashize. Uyu mukobwa afite ikihe kibazo? Wibuke bigeze kutubwira ngo uyu mukobwa condition irimo ntabwo ikwemerera gukunda umuntu n'umwe, ngo icyo uzabona ni uburibwe gusa. Ni amagambo yabwiwe na oncle we, ariko uyu musore yamubwiye ati uwo mukobwa we wuzuye ubuzima. Turashize. Bisobanuye iki? Yamugejeje hano kwa muganga, arikanga. Uyu mukobwa dukundana wagwan si bya birwara njya numva baba bafite barakuye mu bisaza. Ko umusore yatangiye gukeka. Mumpimire, mumpimire, niko yahise avuga, mumpimire sha. Open your eyes. Parerima. Can you hear me? Fungura amaso. Yes, Prerna. Fungura amaso rebe. Umukobwa baza kumushitura, si kumushitura. Umukobwa baje gushitura biranga. Ibaze kuba umuntu yaguhanuriye ngo uzageza imyaka 74 ukahita upfa ako kanya. Barashituye biranga, barashituye biranga. Oncle wavayo. Sir, Prerna, three chances given. Umva, ongera ucaginge, ongera ucaginge. Prerna, Prerna. Get dexamethasone. Okay sir. Katorori. Umusore yarumiwe, umukobwa amenya apfuye. Bazanye ikintu cy'igishinge. Rebi, fata igishinge. Uyu ni oncle we, gerageza kurwana n'ubuzima bw'umwana. Katorori biranga. Mugire mushyireho amarido bariya biginga by'ibisivile bitareba ukuntu dukoramo utuntu twacu. Abaganga ntabwo bashaka kureba ukuntu bavura. Umusore yarikanze, yarikanze. He! Yasohokanye n'umukobwa. Yo, mize bite? Barakwereka ababyeyi b'umukobwa na nyirakuru nabo baje hano. Yeah. Sir, sir. Nyakubahwa. वो प्रेरणा को तुम्हें उसकी condition नहीं पता? Parere nameze ati ese ntabwo uzi condition arimo? क्या condition? Uravuga iki ngo condition? Well, rare tumor. Uriya mukobwa arwaye ikibyimba mu mutwe kitavurwa. इस disease का कोई cure Icyorezo uriya mukobwa arwaye nta muti gifite. है ये जानने की technology Noneho kugira ngo umenye ko uriya mukobwa arwaye indwara mbi, nta nubwo haravumburwa imashini zishobora gupima stage icyo kibyimba kikiriho. नहीं जानते। Icyo tuzi cyonyine ni kimwe, उसके पास सिर्फ uriya mukobwa 2-3 महीने। asigaranye amezi 2 yonyine yo kuba ku isi. Mama we तुम्हें joke लगता है। Yatangiye kwibuka umukobwa amubwira ati urupfu uzi ko ari imikino? पता है। Ubundi wowe urupfu uzi icyo ari cyo? को हम बदल Umukobwa amubwira ati se twahindura igeno ryacu cyangwa ibizatubaho? Umusore yarumiwe. Umusore ahita yinjira hano. Abaganga barabizi ko uyu mukobwa asigaje amezi 2 agapfa, ndetse ibyuma birabigaragaza. Umukobwa afite ikibyimba, afite indwara mbi itarabonerwa umuti. Umusore se yinjira aza areba umukobwa yaramaze kumuhanurira ngo niba uzi imyaka 70 n'ingahe Prerna uzicwa n'izabukuru. Prerna, Prerna, ngaho ngera somanurire, sibakubwiye ibyanjye. इन 2 महीनों में Ese koko ibyo wamanuriye byose ngo nzapfa nishwe n'izabukuru, मेरे हाथों में देखिए। urabona nzabigeraho mu mezi 2 nsigaje ku isi? Nzayasazamo? मैं तुम्हारी तरह मरने की अच्छी Njye ntago ndi nkawe ngo menye gukina nipfishije. Doctors reports Ibyo abaganga bavuga ndabyumva, na raporo nazisomye zivuga uburwayi bwawe, देखा। ariko njye mbona iby'imashini zitabona z'abaganga. Wumve abihagararaho. भविष्यवाणी कभी गलत Nta na rimwe ndahanura ibintu ngo nibeshye. ना ही तुम्हारे लिए होगी। Nawe rero ntabwo ari we wa mbere naba ngiye kwigiraho kubeshya. He! Ati njye mbona iby'imashini z'abaganga zitabona, ntabwo usigaje amezi 2 ku isi. You have a long life. Ufite ubuzima burebure imbere yawe, uzicwa n'izabukuru. वो सब देखोगी। Ibintu byose nabonye mu kiganza cyawe uzabyibonera n'amaso yawe. Niwuzuza imyaka 40 uzafungura ivuriro, ku myaka 74 uzahabwa igihembo cy'umuganga witwaye neza ku isi, ikindi uzicwa n'izabukuru. Hey! The hell are you doing? Urakeka urakora ibiki wa kigoryi? करो ये बकवास। Gabanya ubwo bugoryi, genda mbi iyo mikino yanyu y'ubutekamutwe. Sohoka hano. Ushinzwe umutekano aza imbere y'uyu musaza. यही सच है। Ibyo mvuga ni ukuri nyakubahwa. नहीं होगा Prerna. Uyu mukobwa araza kumera neza, लंबी उम्र है उसकी। afite ubuzima burebure, azicwa n'izabukuru. Umukobwa arikanga, umukobwa arikanga. तो भी आप We ntabwo ubyumva, ntabwo nabona ukuntu mbigusobanurira. Sohoka hano wanzererezi we. Muza gukinira ku bana b'abakobwa ubu ni ukugira ngo muri aya mezi 2 asigaje ku isi mwe muryamana gusa, umubeshyabeshya ngo azabaho mwe muryamana. Ikaba. abasaza bahita batekereza. Gusa umukobwa yabonye ko uyu musore ibintu byose Medical reports के Wa mukobwa we, bizakubona igeno ryawe Mate. birakomeye kurusha raporo za muganga. Imana niyo yabyiyandikiye ubwayo. Prerina, umukobwa yagiye abona iby'uyu musore ahanura ko biba. कोई नहीं बदल Nta muntu n'umwe wabihindura, nta muntu n'umwe wabihindura. Umusore nikavuga atazaza handitswe n'Imana haruta raporo z'abaganga, nta muntu n'umwe wabihindura. Umukobwa yarongeye amwereka ikiganza, ongera undeberemo neza. Hey! पूछे तो उसे कह देना Nihazagira umuntu uwo ari wese ukubaza, uzababwire ngo Vikram Vikramu Aditya ninjye ubivuze, uzabaho, uzicwa n'izabukuru. Niko Vikramu Aditya yamubwiye. Baranzi iryo zina Vikramu Aditya yagiye ahanurira abayobozi, abantu bakomeye. Uzakubaza impamvu uvuguruza raporo za muganga, uzamubwire ngo ni Vikramu Aditya wabimbwiye, bazamenya uwo ari we. Hi! Hari umuntu uvuga ibintu nyine bakavuga ati ubwo ari uwo wabivuze nibyo. Dore cya kigoryi cyo muri ibi bitaro gihora cyivuza indwara kitarwaye. जा रहा हूँ प्यारे। Yana ngendagiye rero. Back to my ship. Nsubiye mu bwato bwanjye, nsubiye mu kazi. अचानक? Uragiye kubera iki? प्रेरणा को देखकर Nyuma yo kubona ubuzima Prerna abayemo, समझ में आ गया। Namenye agaciro k'ubuzima. सारे problems के बावजूद Uriya mukobwa burya yarabayeho ubuzima bw'ibibazo, arwaye indwara izatuma apfa, ariko yahoze yishimye natwe akadushimisha. सबको Ariko ngiye muzima utarwaye, nkareka nkata akazi nkaza gutesha abaganga umutwe. Buriya hari igihe ubona abantu barwaye kandi bameze neza, bakora cyane, uvuga ati ngiye muzima kuki nkina n'akazi? अरे मोहन Muhanda is my ship address. Iyi ni aderese y'ubwato bwanjye. प्रेरणा की खबर Ujye ukomeza umenyesha amakuru y'uriya muganga Prerna, nzamenye ibye, tuzamenye n'aho yaguye. भी वो सब देखोगी। Ibintu byose nabonye mu kiganza cyawe, nawe ubwawe uzabyibonera. Umukobwa ari kuryama akabura ibitotsi, ariko uzi umuntu bari barabwiye abaganga ngo usigaje amezi 2 ku isi ngo upfe. Niyo mpamvu uyu mukobwa yabaga ameze nk'agasazi, bavuga ngo nta n'urukundo azigera abona, nuko abaganga bari baramubwiye ngo asigaje amezi 2 ku isi. Ibaze rero guhura n'umuntu wiboneye ibintu akora, akaguhanurira, akakubwira ati wowe ufite ubuzima burebure, abavuguruje ndetse yongeye kukuremamo agatima. Umukobwa yabuze ibitotsi, ufite ubuzima burebure imbere yawe, uzicwa n'izabukuru. Ewana umeze nk'imboga mbi, ntabwo uzigera uva mu cyungo. Ii, buriya abantu beza nibo bapfa. Niyo mpamvu buri gihe nkora ibintu bibi kugira ngo ntazapfa vuba, nzapfe nshaje, ngo abeza bagenda vuba. Hello. Umukobwa yatangiye guhamagara, halo. Joseph's. Ibi ni ibitaro bito St Joseph? I'm calling from Destino Hospital. Njye mbahamagaye ndi Destino Hospital i Roma. एक patient Prerna Hari umurwayi mfite witwa Prerna Chakraborty, naboherereje amadosiye ye. Analysis on Mundebere, ese koko murabona iyo ndwara ikira? Sasa umukobwa atangiye guhuzagurika. Umukobwa bakimara kumubwira ngo azabaho ubuzima, azapfa ashaje, yatangiye guhamagara ibitaro bikomakomeye hirya no hino ku isi, ababaza ati mundebere indwara y'uriya muntu witwa Prerna, ubwo niwe uri kwivuga, murabona azakira? Patient के पास Umva, uwo murwayi nagira igihe kinini ku isi ntazarenza amezi 3. आपका patient Ahubwo uwo murwayi kuba akiri muzima ni amahirwe y'Imana. Ni mu bindi bitaro, ni igitangaza. के cancer का आखिरी Ahamagara, umva, ari kuri stage ya nyuma yo gupfa, asigaranye iminsi mike. Ari guhamagara abaganga benshi hirya no hino, bakavuga ati ahubwo uwo muntu kuba ataranapfa naho naho Imana. Oncle yamusanze hano, umukobwa ari guhamagara. Prerna, uri mu biki? Oncle wavayo carani imbere y'umukobwa. Eh, niko. ज्योतिष ने कुछ कह दिया और तुमने मान ली? Ibintu byavuzwe n'ikigoryi ngo cyitwa palmist, ba bantu nyine ba palmist. Twebwe abaganga medical evidence पर भरोसा रखो। dufite ibimenyetso kandi twizereramo, पर नहीं। ntabwo twizerera ngo umuntu yavuze ngo yahanura. थी तब मैं science पे भरोसा करती। Nkiri umuganga nanjye nizereraga muri siyanse nize, मैं patient हूँ। ariko ubu ndi umurwayi, uncle. भरोसे की नहीं। Umurwayi aba akeneye ibyiringiro aho yabibona hose. Uzareba umuntu urwaye abahamagara uzi gusenga, umusilamu aza asenga, umudiva aza arambikeho ibiganza, urembye nyine ntaho adapfunda imitwe. Umukobwa ari kuvuga ati nanjye rega iyo siyanse nkiri umuganga nayizereragamo, ati ariko ubu ndi umurwayi, mba nkeneye umuntu wampa ibyiringiro gusa. Icyo nicyo kintu umuntu urwaye aba akeneye. मेरे 40 Imyaka 40 maze mu buganga uyiciye amazi bitewe na kariya gahungu mwahuye kari kukubeshya ibintu bitabaho, uzapfa mu minsi mike, oncle. अब तक किसी डॉक्टर ने ये नहीं कहा कि मैं बच जाऊंगी, Nta muganga n'umwe wigeze umbwira ko nzabaho, कि मैं मर ही नहीं सकती। ariko Aditya niwe wenyine umbwiye ko ntazigera mpfa. आज तक उसका एक भी prediction Aditya abantu bose yagiye ahanurira ntabwo yigeze yibeshya. जानती है। Isi yose iramuzi, iramufana. Ni nk'uko Rocky atarasobanura filime abeshya. Njye narabyiboneye n'amaso yanjye ko ibyo ahanura bibaho. Umunsi ahanura gari ya moshi. Strong. Njye biri kumbabaza kubona umukobwa nkawe wize, ufite ubwenge, w'umusirimu, बेवजह ushukwa n'utugambo tw'abantu nk'abariya twakwita nk'abapfumu, iby'abapfu bikaribwa n'abapfumu. बस। He, uragira ngo ibintu buriya arashaka kukurya. Mva amagambo yatangiye kubwira umukobwa, iby'abapfu uragira ngo biribwe n'abapfumu. Ni hano rero baba bakubwira, kuko umuntu aba yenda gupfa, none iyo ahuye n'umupfumu, umupfumu atangira kumubeshya bya bintu by'akahita birya. Iby'abapfu urashaka ko biribwa n'abapfumu? सच। Nta musore arashaka kukurya. तुम्हें सिर्फ दवाइयां बचा सकती हैं। Imiti yonyine niyo yagutabara, wa mwana we. Ntabwo watabarwa n'imyizerere yo kwizera ibintu bitabaho. Urahura n'abasikama b'i Kigali. मैं खुद उसे मिल Uriya musore ngiye kujya kumureba mwiyame. Umuganga icyo yakoze ni iki? Yahise aza muri morgue. Ureba uno musaza, yahise aza muri morgue. क्या है? Uyu yapfuye azize iki? Infection से मौत। Uyu yapfuye yishwe na infection zo mu gifu. Aza hano ku wundi murwayi. Sir, cause of death अभी तक पता नहीं। Uyu ntabwo turamenya icyamwishe, ejo tuzakora autopsy. Muzahita aza kuri uyu. इन चारों dead bodies के Ndagira ngo mufate ibikumwe by'abo bantu, ibiganza by'abo bantu, nk'uko ibyanjye mbishyizeho, bose mubishyire ku mpapuro. Ese yaragiye gufatira ibiganza by'abantu bapfuye, nawe afata ibye. Urebe, afashe ibikumwe, ibiganza by'abantu bapfuye, cyangwa se abantu bapfuye bashize mu mwuka burundu. Muzehe yivugiye ngo ngiye guhura n'uriya musore, nkwereke ko ari umutubuzi, nanamwiyame ku mukobwa wacu. Umusore yaje hano, ni umusore witurije. Dedicated library नहीं। Abanyeshuri bacu bakeneye library nziza. Prayers भी नहीं होते। Iri rusengero ntabwo bakirusengeramo, tugiye kuruhindura isomero ry'ibitabo. Students के काम आएंगे। Sir. Abanyeshuri bajye. Nyakubahwa Vikram Aditya yaje kureba muzehe, muzehe yamutumyeho. Hi sir. Bite mubyeyi, bite mubyeyi. Ntabwo nagusuhuza wa mwesikoro uri kubeshya umukobwa wacu ugiye gupfa ngo ubanze umukuremo iki n'iki. लग रहा है कि Mu ijwi ryawe ndi kumvamo ko कुछ utishimiye kumbona. Mumbabarire, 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 ndabeshya, nari mbaye nk'ababana. सुना है तुम्हारे Wa musore we, nakumvishaho byinshi. Tone से लग रहा Mu ijwi ryawe ndi kumvamo ko शायद आपने कुछ ibintu wanyumvishemo bishobora kuba atari byiza. तो हाथ देखकर future बता। Ureba mu biganza by'abantu ukamenya ejo hazaza habo? Tone सुनकर past भी बता। None se usigaye wumva n'ijwi ry'abantu ukamenya hahise habora, ukamenya ibyo nakumvisheho? के लिए आज तुम यहाँ बुला। Naguhamagaye hano kugira ngo menye ibyo uvugaho ko ni ukuri cyari umwesikoro. Amunaga impapuro imbere n'agasuzuguro, impapuro ziri ibikumwe by'abantu benshi. इन 10 लोगों का भविष्य बताओ। Muzehe, urebe ukuntu nawe ari umutekamutwe. Ati ibyo ni ibiganza by'abantu 10, ndagira ngo umbwire ahazaza h'abo bantu nonaha, nimba wo kureba ejo hazaza, पता चल जाए। maze ndebe ukuntu uri igitangaza. Muzehe yagiye azana ibikumwe, ibiganza by'abantu bapfuye. Noneho iyo umuntu ari umutekamutwe ukamuzanira ibiganza by'abantu bapfuye, ngo kuko asoma mu biganza atangira kukubwira ejo hazaza habo ukuntu bazaba bakire kandi abo bantu barapfuye, icyo gihe uhita umenya ko uwo muntu ari umwesikoro. Ibi ni ibiki? Urakora ibiki, muzehe? प्रेरणा के लिए है। Ibi ni ukubikorera umukobwa wanjye Parerina. वो इस वक्त एक बहुत मुश्किल Umukobwa wanjye muri kano kanya ari kubabara kandi future एक yari amaze kwiyakira, yariyakiriye ko azapfa, ariko utangiye kongera kumuvangavanga, umuha ibyiringiro bidahari, umutesha umutwe, asigaye arara adasinziriye. मैं उसे समझा नहीं सकता। Nabuze ukuntu umwumvisha ko uri umubeshyi, ariko लेकिन तुम्हारा झूठ जरूर साबित कर सकता। uyu munsi ndamugaragariza ko uri umutekamutwe, nazanye n'abatangabuhamya. Sir, लंबी और बड़ी उम्र है प्रेरणा। Umukobwa wawe Parerina azabaho ubuzima burebure kandi bwiza, uko ni ukuri. Stop this nonsense. Gabanya ubwo bugoryi wa kigoryi. Uzaricara ngaho ambwira ahazaza abo bantu, abatangabuhamya bari hano. Ha, reka ze yenyeremo avuge ngo ibi bikumwe by'abantu maye bazabaho neza, bazagenda uku kandi barapfuye kera, twumirwe twese, twumirwe. Umusore abanza gufatira za mpapuro bambwiye ngo ni ibikumwe by'abantu 10. Fata ibikumwe arabivangura, fata ibikumwe arabivangura, fata ibikumwe. 10 नहीं, 5 लोग। Ibi bikumwe wazanye ni iby'abantu 5, ntabwo ari iby'abantu 10, niko yabanje kubwira muzehe. दोनों हाथों के। Ni ukuvuga ngo ni ibikumwe bibiri, mumbabarire, ni ibiganza bibiri bibiri, ntabwo ari ibikumwe. Ati ni ibiganza bibiri bibiri bya buri muntu, kuki wari umbeshye ngo ni abantu 10? Muzehe arabanza araceceka. Karara kavumbuye, areba ku kiganza cy'uwa mbere. ये आदमी है। Uyu ni umugabo. उम्र 54। Yari afite imyaka 74. दो बार शादी की। Yashingiwe inshuro ebyiri. Stomach infection से। Yapfuye yishwe na infection zo mu gifu. Muzehe arikanga, abaganga barikanga. Uyu ni umugore. Age 23। Yari afite imyaka 23. Murder. Yapfuye yishwe. जहर देके। Bamuroze. Arongera aragarura, bamuroze. Pregnant. Yari anatwite kandi. Ko tutaramukorera autopsy, turamenya ibyo avuga nimba ari byo? Please, right. Autopsy twayikoze. Mortem किया था। Mu gitondo nibwo twamenye ko uriya murwayi yapfuye kandi twamukorera autopsy tugasanga yari atwite, turashize. Uze aricara ariga, uze arikanga. Age 45. Uyu afite imyaka 45. Suicide. Yiyahuye. बहुत कर्जे में था। Yari umusore wari urimo amadeni menshi, ariyahura. Areba undi. 31. Imyaka 31. Oya, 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 reka ndebe neza. 33. Ni imyaka 33, ni uko yari yarahinduje irangamuntu, nabyo arabibona. Yari ba bantu bashushanya ku muhanda. Yanyweye ibiyobyabwenge byinshi biramurenga, arapfa. Ahita yicaza muze. Yari biriya bikumwe agezeho ni iby'uriya mugabo umwicaye imbere, muganga. Reka turebe ibyo amuvugaho, ka turebe. 61 years के Imyaka 61. Doctor है। Ibi bikumwe mfite imbere yanjye ni iby'umugabo w'imyaka 61, ni umuganga wubashywe cyane mu gihugu, ni umugabo w'umukire udafite indwara n'imwe arwaye, ndetse we aracyari muzima. की वजह Uwo mugabo ni weho. Ese nkubwire n'itariki uzapfira kugira ngo nkwirande n'ahantu uzapfira? Hey! Niyo magambo yabwiye umusaza. Muzehe yaricaye ariga, arumirwa. Uyu muntu ni Imana, ni Satani? Muzehe yaricaye ariga, ye ndumiwe. None se koko mbwisa ukuri, uriya mwana wacu Pareri nazabaho? N'abaganga bose baricaye bariga. Mva muzehe, ikintu yahise abaza uno musore: koko umwana wacu Pareri nazabaho? Muzehe, twebwe ibintu dukora tuba tubizi. Nka kuriya kubona asobanura ibintu aza atameze nk'ababana birirwa bamwigana basakuza. Abasobanuzi bose ngo basigaye banyigana, ariko mwahisemo neza. Aditya से मिले? Aditya mwahuye? Aditya ने कहा है तुम जियो। Umvamo ko Aditya twahuye, ariko nimba yavuze ngo uzabaho, ubwo uzabaho, ntawe uzajya. तुम जरूर जियोगी। Wa mwana we, ntabwo uzapfa pe, nshingiye ku byo nabonye. Sinzi uburyo uzarokoka iyo ndwara urwaye, ariko Aditya yavuze ngo uzabaho. Ze n'ubwoba bwamwishe, yaje kwikingirana muri ofisi. Umusore yavuze ati umukobwa azaba hazicwa n'izabukuru, ahubwo uriya mukobwa ameze nk'imboga mbi, nta nubwo zijya ziva mu cyungo.